Yavuze ngo ingingo ya 20 y'itegeko nshinga ivuga ko umuntu wese udashobora kwishyura umwenda adashobora kufungirwa. Ngo ngwiki ongera gusubiramo ku kantu bakunda. Reka nanze nkubwire ikintu kimwe. Imana yacu dusenga. Duhamagara amanywa na nijoro. Ntabwo agize dutengo. Sibyo? Igihe kirageze banze unyumve. Banze wumve neza. Igihe kijya kigera uwababaraga cyangwa ababazwaga kubera inyungu Imana imufitemo ikamukura mu rwobo. Sibyo? Azavayo. Azavayo Imana izamukurayo ntabwo nzagaruka kuri cyano zawe ngo yasabye imbabazi yatakambye kuva gitangira yasabaga imbabazi z'iki yongo yagize ati ngewe ndasaba imbabazi Maître Sadat ati yongo ntabwo ari umunyamategeko nta kosa yakoze nta kwaza hano nibavuga amakosa ntabwo aza mu rukiko ariko ngo posta ko ndahunganiye yego kugira ngo byumve neza nta ura mu metre ntiyavuze ko atakoze cyangwa ko yavuze ko biri hagati aho kubita kukuzura kwica cyangwa kutuzura uvuga ngo ni icyo ariko kigice uvuga ngo ibyo bigize cyane ntibyuzuye neza ariko yavuze yakoze yego ariko yongo yakoze ari gusaba imbabazi yego uvuga urabona ura mu shinja cyangwa procureur w'umukobwa akimara kuvuga yabajije mu metre avuga ngo yongo ari gusaba imbabazi ariko se baza wumve yongwe buriya ni umutumishi wakoraga igiterane cy'abantu benshi ubu rero Imana ishobora kuba yarabaye akaba yaramaze iminsi adakora ibiterane by'abantu benshi ikaba yaramwohereje imageragere kujya gukoresha igiterane no kubatiza abantu benshi hanyuma ejo bundi baza wumve se hanyuma ejo bundi Imana ikazakora igitangaza ejo bundi kuri 19 baza kubita amavuta itariki ya mbere ukwezi kwa cumi bamugejeje ku cyicaro gikuru cya RIB Kimihurura bamweretse video yaho yabwirije kwa Bishop Dr. Masengo muri Fosweya ashishikariza abantu gutanga amaturo zanituro nguheshe umugabo zanituro ubone visa zanituro ubone inzu zanituro ubone ikibanza zanituro ujye mu bihugu bya kure zanituro ubone ubucuruzi mu buryo budasanzwe hanyuma abamurega bugingo faterine uyu nguyu abarizwa mu karere ka Ngororero ibihumbi 750 habanje gutangwa 250 nyuma atanga 500 5 yamuhaye kugira ngo amufashe gukora indirimbo za audio no kumuteza imbere muri make no kumuteza imbere muri make basanga ijwi ridashamaje hanyuma twakomeje haje kugaragara vuga ngo haje kugaragara undi muntu utaravuzwe mu ifunga n'ifungurwa siko bimeze umuntu witwa Safari Ernest Docteur noneho sasa uyu nguyu yabarizwa mu karere ka Rwamagana ayo makuru kera nari mu mugari ifite ni ukuri kw'Imana nari mu mugari ifite noneho uyu Safari Ernest ku murongo wa telefone igihe we nabashije kuvugana nawe amakuru nyimara kumenya ko yatanze ikirego urabyumva ndakumva cyane uyu mugabo avuga ko yigaga muri South Africa Afurika y'Epfo akaba atuye Rwamagana hanyuma ngo yari afite akamodoka k'akavatiri gashaje bakita ngo iki niyo ifinirandi kagurube kagurube imodoka yiwaho yitwa kagurube se kandi hanyuma uyu mugabo bivuga ko yari umukristo wo mu itorero rya Apotre Yongwe yitwa Horebu Hori Church none uyu mugabo ari umukristo ngo aza kubona Apotre Yongwe amakuru dufite ngo ashishikariza abantu ngo ababwira yuko afite kampani Yongwe Transport yumvise Yongwe Transport aramuhamagara tese mushumba aposo warakize bigeze aho usiga ucuruza imodoka ukarazikodesha undi cyane aramubwira ati mva rero umubwiye aposo ati mfite akamodoka k'akavatiri gashaje ntabwo yagurishijwe ngewe makuru buriya nubona nicaye hariya ujye umenya ngo umusaza anicaye hariya hanyuma rero sasa vuga ngo komeza uko byagenze apotre ngo aramubwira ati rero ngewe mfite Yongwe Transport nkagira Yongwe TV
mfite nayo ngo hotel ku Gisenyi hanyuma imana yangire neza ngo ino ngwereke office yange aho bita muri Mike aho uzanye usanga buri munsi nge nayigiyemo Mike warahageze aje gusaba akazi bakamwenda noneho sasa uyu mudokter virwamagana azaje kureba imodoka yo ngo transport azaje no kureba imodoka Petre yongwa gurisha ngo asanga Petre yongwe kuri Mike ageze azamuka hejuru muri sanseri ha handi bita muri lifuti aravuga ati no kuri ku Imana mwa Petre Imana yamuhaye umugisha yamuheza amena hanyuma rero sasa aramubwira ati dore iyi ni office secretary dore muri secretary ngahariya hashize akanya gato aramubwira ati noneho rero kubye imodoka yambwiye ifite imodoka y'ingande naguze bino mujyane ku gisozi muhiri wanje nyikwereke ni mu gipangu ni iparitse za modoka citajyaga jyayo akatwereka bavuka eh haraga hapanze imodoka nyi imwaze bonaga ziparitse nyinshi oya nonese no kuri cita magic ziriho no kuri YouTube ziriho hanyuma Apotre atwara uyu musa uyu mugabo amugejeje amwereka imodoka y'ingande arayimwereka arayishima bavugana miliyoni 2 na 500 amasezerano ariho miliyoni 2 n'igice ariko nta byangombwa ifite byo mu Rwanda banza wumve uri kwihuta iyi modoka baguze bayiguze miliyoni 2 na 500 aramubwira ati rero urabanzwe miliyoni 2 kubera ko hari byangombwa bituzuye neza ibuganda barimo barahindura 500 zayamuje gutora imodoka yawe umusaza mukubita sheke yamuhaye sheke izigame Apotre ngo ni wagiye kuyabikuza hari Imana Joseph kopia sheke umusaza arayifite docteur ayo namakuru dufite warayibonye nayo ko ariko se wowe wakemeye byo ukubanza hagaze hano komeza hanyuma rusasa miliyoni 2 azimukubita kashi muri sheke n'inyandiko y'ubugure bw'imodoka aha muraza gusasengura abasasenguzi batubwire ubuguzi buregerwa muri RIB hanyuma rero sasa arangije kuri side turi huyu ngiye kuri side iyi ngiye ugareka tujye na pasta n'igira ubwo turaguma gutya hanyuma ibyakurikiye rero imodoka umusaza yishyura miliyoni ziwe 2 500 arasigara ahabwa igihe cyo kuzagaruka gutora imodoka yarabonye ibyangombwa by'ibigande igihe ngo yikubita South Africa suriyayo ku ishuri aza kugaruka arambwira ati aposo nkeneye ya modoka ndamubwira ati rero ya modoka najyanye ahantu mu igaraje hari utuntu nabonye tutari tumeze neza barimo baradutengeneza neza nzaguhamagara muri misi utora imodoka yawe unzaniye n'ibihumbi 500 nuko umugabo arategereza ategereje imodoka ntiyayibona hashize iminsi umugabo aza gukora akisida ya yavatiri ayo ni amakuru nifite ava kwa nyir'ubwite atuye Rwamagana yuzuye tekinike diru kabisa tekinike diru noneho arambwira ati noneho rero imodoka yanjye yakoze akisida wampaye imodoka yanjye twaguze nkaguhamagara 500 yawe hanyuma nkajya gukoresha aka kavatiri aho kujya ngo ngendeshe ibirenge kandi naguhaye amafaranga y'imodoka n'imodoka nari ifite yo iyindi ikoze akisida Apotre arambwira ati ngewe mfite igaraje Nyamirambo zaniye imodoka yawe banyijyane mu igaraje bayikore kuko yayindi y'ingande nayo baracyayikora hari utuntu bakiyitengeneza neza umusaza azana imodoka mu igaraje rya Apotre yongwe ryitwaga irya yongwe ariko si iryo Nyamirambo Nyamirambo aya ni amakuru aturuka kwa nyir'ubwite Rwamagana yego noneho ngo aragenda imodoka isazira imodoka ihera mu igaraje imodoka ngo ntibigeze bayikora wabyumvise uko nyir'ubwite avuga imodoka nshyashya imodoka oya ntabwo ni imodoka y'ivatiri yayindi ishaje niyo baguze oya ntabwo nakoze amatwi akavatiri gashaje ka dogiteri Ernest kaje gukora impanuka gakoze impanuka asaba yongwe ko yamuha imodoka ye yaguze y'ingande kuko ivatiri yiwe yakoze akisida yongwe aravuga ati ifite igaraje Nyamirambo yizane bayikore mu igaraje rya Nyamirambo ariyo mpamvu mwumvise yavuze ngo yagiye atanga amafaranga yo gukoresha iyo modoka siko myubakitse buriya hanyuma rero sasa umugabo aragira ati ntabwo yigeze ankoreshereza imodoka ahubwo yaheze mu igaraje n'amafaranga ya parikingi y'igaraje avuga ko ariwe yayishyuye yavuze ko yishyuye breakdown 25 byose mwebwe ikiganiro episode 2 kuri iyi nkuru ya yongwe turaba twamuzanye imodoka Ernest mu
turabatwazanye aya na makuru mutarumva aya na muyandi bagambo mu giswere baravuga ngo hini mutasara wa habana siko bagiti hanyuma rosas icyakurikiye uyu mugabo yaje gufata amafaranga ye akura ngo imodoka mu igaraje ayijyana mu yindi garaje na breakdown uyu mugabo niko yivugira hanyuma rosas ubwo batandukana batyo ariko hirya y'ibyo inkuru y'umwana isubira inyuma bivugwa yuko ngo haje kuza umuntu wiyitirira Ribu kwa ari umuribu ngo yongo yazanye ngo abahuze ngo kugira ngo ibintu bijye mu buryo wa mwana w'umuhanzi oya turi kuri wa mudogiteri w'imodoka haje kuza ngo umuribu uhuza yongo n'uyu mudogiteri w'i Rwamagana urabyumva neza ku buryo binavugwa ko hashobora kuba harajemo n'amafaranga y'ukuntu yaruswa kwa je na je wabyumvise neza ahubwo Ribu bugeze cyaha n'ubushinjacyaha bukurikirane bumenye uyu muntu wiyise Ribu nubahe komeza wamfura komeza aho ni se uwo yatwebwe aya makuru tuba tuyafite hanyuma rero sasa si YouTube gusa turi kuri YouTube turi live ariko noneho icyakurikiye rero ubwo birangira bityo umugabo avuga ko nta mafaranga yigeze abona ariyo mpamvu ngirego yatanze ikirego noneho rusasa twagiye uyu bugingo fatarine wa 1750 ibyo mwabyumvise wa buhanzi wo mu ngororero hagakurikiraho rero uyu ngabo nziza wavuzwe Jean Pierre yatanze ikirego uyu bivu ariko se tujya tubwizanya ukuri umuntu agucumbikiye mu rugo rwe uri ibiryo byiwe uranyweye Bibiane pasteur Bibiane umugore wa Yongo yaramusasiye yamukoreye byose arangije agiye gufungira urarengereye oya nyine yabaye mu rugo kwa Yongo none se bose umugore w'urugo ntasasira umushyitsi oya none se iyo ugisubije byaravuzwe ibi byavuzwe na Potter Yongo ubwo yaburanaga ifunga n'ifungurwa by'agateganyo mu karere ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo ariho hano duhagaze none se ushaka yo urahita ukomeza kuguriza umuntu akagufasha bihwaniramo n'ideni oya ariko ideni yararirageye mu bunzi abunzi aratsinda atsinda Yongwe Yongwe rero yemeye yuko na mbere hose Yongwe yemeraga ko ideni aryemera kagomba kuzana ryishyura hanyuma rusasa hanyuma buriya ahantu intambara ikomeye rusasa kuruta ibindi ni mu rwa diaspora kuko abandi bose bahano tumaze gusanga ko ari amasezerano Faterne hari amasezerano yo gukora indirimbo uwo imodoka bugingo baguze imodoka nabyumvise icyakoze aho oya Dr. Safari Ernest hanyuma undi na none uboneka wa miliyoni ebyiri n'igice Ngabo Nziza nawe hari amasezerano ndetse yagiye no mu rukiko rw'abunzi ahubwo undi wavuzwe ngo ni Goreta w'1500 Yongo yahakanye ko atamuzi ko atamuhaye ko ahubwo yahawe n'umuhungu we witwa Daniel Daniel hanyuma urukiko rwo kwavuze ntiturahagera hanyuma hakaza uyu ngabo za turamuvuze hakurikiraho undi mama sharuka umushyitsi w'1200 witwa Ana ahubwo twibaze ibihumbi feni nk'uko agira imana rero jyewe reka baza wumve Javier nawe Pionika duta ntange n'ubutumwa nka pastor abantu bajya kuri televiziyo bakabwiriza ngo dufite igiterane tanga ibihumbi ijana udufa support igiterane ni igiterane witeguriye ufitiye ubushobozi reka gusabira amafaranga kuri televiziyo na radiyo mwabyumvise neza baba pastor baba apotre baba bishop bajya kuri radiyo ngo dufite igiterane watanga inkunga bajya gute bazajya bazisabira mu rusengero aho bizwi burasiko bimeze buvunye na siko fi yarabikoze ariko ngo wa supporting cyano y'urundi turasanzwe ariko rero none reka none ngo ubwire umva ubwire banza wumve hari umugani nani ngiye guca kandi turi ku rukiko ntabwo byemewe oya oya nimbyo rusonye sinzi umuntu wiganye sinzi umuntu wiganye wiganye inka hari ikintu kiganye inka icyo tukihora ngo yabyumvise ariko ngo yarakubiswe koko icyo kintu kiganye ngo yarakubiswe hanyuma icyakurikiye intambara iri mu diaspora intambara iri mu diaspora n'uruzingi
muba diaspora havuzwemo abantu bo mu France ariko cyambere ubutabera no ubutabera pere umucamanza umucamanza aravuze ati rwose ukwire kubona ubutabera bagomba kubona ubutabera uyu muntu wo mu France uvugwa ko yongwe yaramwinjije muri business ya yongwe hotel akose tubazanye twese tubazanye twese twisubize abajya makuru bamwe benshi mwakoranye ibiganiro na yongwe ko yaje kavuga ngafite yongwe hotel ntabwo nagiye muri hotel gisenyi ariko rero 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 ariko ariko umva tugaruke umva bacu mwari we nkuru y'umwana isubira inyuma yongwe hari gihe ajya akavuga ngo yongwe ngo aratwe ngo ndatwite birashoboka ko yaratwite hoteli yo ku Gisenyi sikomeza buriya yatwaga ari ku Gisenyi oya yaratwite hoteli yaravuga ngo yongwe ya atwite yongwe ya yongwe hoteli yongwe TV kuko na yongwe TV yaje mu nyuma yarabivuga gatwaragiye muri za show media tuvuga kabeshya mu nyuma yaho yongwe TV tuza kuyibona twagiye na yongwe kofi na yongwe skul ako se ntawuze aho yongwe kofi ngo byibuze ati ajya kugura ka kofi hanyuma bwana piyoni ka twakomeje hasaza uyu muntu wa miliyoni $30,000 bamushinjaga umugore wa yongwe Bibiane Mukakalisa Bibiane yemereye ubushinjacyaha ko yakiriye amafaranga arenga miliyoni 8 kuri telefone ye hanyuma na Western Union zagiye ziza zitandukanye atazi umubare wazo ubushinjacyaha bwahise bufata nanone ijambo ariko aha hantu rero mbabwiza ukuri reka mbabwire ngewe nabahetera imivuga ngo ndakubwiza ukuri ngewe iyo ngiye mu rukiko nkabura umushinjacyaha ahagurutse rimwe kabiri gatatu aho hantu mpita ngishyiramo akantu ka gutya kavirigire se akabazo hari ahantu hari akazi wabonye ukuntu yitendetse ku banyamategeko babiri ahubwo reka mbabwize ukuri buriya usibye imbabazi yongwe ya yongwe yatakambye anazisa perezida wa repubulika yasabye imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika ariko se ubwo aho si ku mwanzuro buriya twari kugera turahagera turimo kwihuta tutaravuga ku bagore oya afande murangira yarabivuze na Josefu hanyuma tugeze ubushinjacyaha busobanuye icyo burega yongwe yabwiraga abantu ko bazana amaturo akabahesha viza umugabo ibibanza n'ibindi bitandukanye harimo imyuka mibi ndetse hari n'umudamu yabwiye ko amubonaho imyuka mibi amubonaho umwuka w'urupfu wo muri Finland atanga 500,000 n'uduce n'andi madorari ako turiya duce harya ni umubare w'imana kugira ngo umuntu yarutire neza noneho mwavuga ngo hari umwuka w'urupfu amubonaho ngo kugira ngo amukureho nuko atanga 500,000 turakomeje ibimenyetso utageze ku bagore banza wumve se turacyari mu bimenyetso ibimenyetso Harerimana Joseph yarabajijwe hari cana yitwa baraka ni hehe hari baraka ni hehe yarahari baraka ari hano yakoze ishano arbogo se no bawari ngiraho yago turacyamanuka ubushinjacyaha bwavuze ngo turabuvara baraka tv aho yavuze ko hari abagore 17 babuze urubyaro yarasengeye babyara abana 17 bitirwa amazina ya yongwe igisobanuro ni uko bahuye n'umuhanuzi witwa yongwe bahita abana babo bayongwe hanyuma arakomeza uruhinja rwitwa yongwe hanyuma abashishikariza gutanga amaturo ibyo byose ntacyakozwe barongera bati umugore wa yongwe
hasaza mitegeko ingingo ya 174 itegeko ingingo ya 3 ihazabu hari hashingiwe kugira ngo ingingo ya 37 n'ibindi hanyuma Niyonzima Debora twakomeje Niyonzima warese ni wowe oya se nitwa Debora Ariko sikari mu bantu bashoze ijamo cyagihe ari bumva isomo niyo nzima niyo nzima abantu mwese nimuvuge ngo bambabare nibavuge bambabare nuko kumana ndakubwiza ukuri kuko je yongo ndamwemera ndamukunda ni intumwa y'Imana aremewe hanyuma uyu niyo nzima Debora uyu niyo nzima Debora aba muri Canada miliyoni 200,000 $20 miliyoni 2,300 miliyoni 2,300 miliyoni 2,300 11,758 numurundi kazi hahita yikubitaho mbabazi 279,212 aya yatanzwe inshuro ebyiri urumva ni 500,600 yamubwiye ko abonamwo urupfu ko natatanga hari urupfu mubonaho kandi ko nayatanga abatanze ituro ibukuraho urupfu kuri uyu mudamu witwa Mbabazi tugakora amafaranga koko reka tuyarangize kasha dukora amafaranga icyakurikiyeho yongwe yivugiye ko ikibanza cya miliyoni 7 yagihawe n'umudamu yasengeye n'abyumvise neza agarutseho iki kibanza cyagarutsweho ko hari ikibanza yahawe n'umudamu kubera ko yamusengeye cya miliyoni 7 hanyuma ubuhamya bwatanzwe na muka Kalisa Liliane telefone ye yakiriye amafaranga arenga miliyoni 8 n'andi madolari Maitre Sadi wunganira yongwe asubije ari subije rudu wabyuvise Maitre Sadi wunganira yongwe arisubije irudu ni Sadi arisubije rudu avuze ko yongwe nta cyaha yakoze kuko abantu bose baratura mu nsengero zose barasaba tarabisubije rudu mu gihe yongwe asaba imbabazi basobanuranye urumva yongwe arasaba imbabazi Maitre Sadi ati nta cyaha yakoze ariko Maitre Sadi yavuze ngo yego yongwe nta mategeko azi si umunyamategeko kubemeye ibyaha yongwe simbyemera kuko byongwe yemeye nta byazi noneho sasa nkubazi abantu badufashe gukurikirana ko yongwe yasabye imbabazi yatakambye kuva gitangira yasabaga imbabazi z'iki yongwe yagize ati jyewe ndasaba imbabazi Maitre Sadi ati yongwe ntabwo ari umunyamategeko nta kosa yakoze nta kwaza hano ntibavuga amakosa ntabwo aza mu rukiko ariko aho ngaho posita kuri nkunganiye yego kugira ngo byumve neza nta uramu Maitre ntiyavuze ko atakoze cyangwa ko yavuze ko
biri hagati aho bita kukuzura kwica cyane kutuzura uvuga ngo ni icyo ariko kigice uvuga ngo ibyo bigize cyane ntibyuzuye neza yego ibyo ngo yakoze ari gusabira imbabazi yego uvuga urabona uramushinja cyara procureur w'umukobwa akimara kuva yabajije mu metre avuga ngo kumwe ngo ari gusaba imbabazi ariko se baza wumve umugabo we wabaje wa mu depoje hano yawe wewe uramwita umukobwa ushingiye kuki yari yambaye imeta twagiye bankugira nakoze iki shaka muzajye mutangaza inkuru mwataye neza abdi yego iyo ngora sa imbabazi kuva ko ntacya yakoze yego imbabazi ziki aha uriya metero yasobanura aravuga ngo yego gusaba imbabazi kwa Yongwe muri introduction yanjye navuze ko Yongwe nta mategeko azi aha kandi niko kamaro ka ku metere iyo bakuzanye ngo unganire umuntu yego ntiyakora amakosa uhari noneho rusasa umucamanza azashingire ku byo metere yavuze cyangwa azashingira ku mbabazi za Yongwe yasabye nyakubahwa perezida wa Repubulika n'urukiko azashingira ku muri boke muri bibiri muri bibiri ese kandi bose bari huje bihuje yuko Yongwe afite inshingano kandi yasabye imbabazi n'ubushinga cyane ubugenza cyane musaba imbabazi Yongwe yemeye ko yakoze ibyo bintu yabyemeye n'umumetere we arabyemera arabyemera icyo atemera rero ni uko batemera ko ari icyaha reka mbaze nkubwire nibishaka burana wari uri hano nibishaka burana wari uri hano nibishaka yafashe bibiri ararira aravuga ati mfite abana babiri uw'imyaka itandatu n'uw'imyaka icyenda baracumbitse ntabwo bari mu rugo ati kandi ikindi rwose metero ahita asubira ati ni ukuri nyakubahwa perezidante w'iburanisha nibishaka ntazasubira kuri YouTube channel mu gihe yahabwa amahirwe yo gutaha akajya hanze harya sura yatangaje ibintu by'umugabo Mutesi wa kabiri niho yabivugiye yaranisobanuye icya mbere hanyuma twagira sasa kugira ngo tuzane ubusesenguzi bwacu dusoze ariko dukomeza mu kunyurana kwa Yongwe n'abamwunganira byose ikibazo Yongwe si umunyamategeko impamvu wumvise wa mugabo wakoze wagonze umucamanza wa majati uriyunganira uriburanira cyangwa tugusubiza inyuma ujye kuzana umunyamategeko umugabo ariko rero nabonye ariko bwa mbere menya no mu bugeza cyatarahakandagira ntabwo mwari wagize mwebwe aratitira no mu bugeza cyabigaragara ko atarahakandagira oya yatitira uriburanira cyangwa barakuburanira umugabo arabitekerezaho reka mujye mbashishikarize mujye mukunda kuza mu nkiko mufite umwanya mukurikirana amategeko tugeze ku byitwa umudamu witwa Maitre Albertine nawe ntabwo yagiye kure y'ibyo Maitre Sadi yavuze nawe aragira ati Yongwe nta cyaha yakoze kandi Maitre Albertine ntibakubeshyere kandi ariko akubera iki se si abantu se si Yongwe arusha ubwenge bari abametere babiri ariko se ariko uzi ko Yongwe ni umwana wafutanye Yongwe yatanze ubuhamya avuga ko yatangiye gufungwa ku garoza akabuye ahubwo ariko atangiye rero ikintu wemera ko Yongwe yakoze icyaha ubwo we kurya amaturo ubwo we ntugikora oya banza wumve kandi Yongwe avuga ko yanacomye aha turi mu bintu byitwa turimo turasubiramo ibyo bavuze twebwe ntabwo turasesengura ibyacu urumva twe ntabwo turagera ku byacu ejo kera noneho rusasa yafunzwe ku bwanda basta kuro ingingo kanu ka bibiliya twagira kanu ka bibiliya kuko waza uve se umva ijambo Maitre Sadi yakubisemo yavuze ngo ingingo ya 20 y'itegeko nshinga ivuga ko umuntu wese udashobora kwishyura umwenda adashobora kufungirwa ngo ngwiki ongera ugasubiramo ku kantu bakunda ingingo ya 20 y'itegeko nshinga bakumve neza umuntu wese uri mu mwenda akaba adashoboye kuwishyura nta tegeko rihari ryo gufunga umuntu ufite umwenda kuko atashoboye kuwishyura ati kandi ikindi kuko atashoboye kubahiriza amasezerano wabyumvise neza kuba wasezerana n'umuntu ko umugurije amafaranga azakwishyura igihe iki n'iki cyagiye cyagira amafaranga akayabura ntabwo bivuze ko yafungwa kuko yabuze ubwishyu ntabwo uri mu byaha bihana ibyaha ntabyumvise neza hanyuma rusasa metere ingingo ya 27 iyo ni iyindi uretse nawe uraza gusobanura ibyawe hanyuma rusasa twagiye Maitre Albertine aragira ati n'uwunganira wa mudamu ni umudamu namwe mwiza cyane ariko se abagore b'abandi babita beza wowe se tubite babi ariko se uyu mugabo mwamuvuze bagiti uyu mugabo ntuzamugeze iwawe Maitre Albertine aragira ati umurega wese yazatanga ikirego cye ku giti cye
mu rukiko ingingo ya 58 n'iya 59 turasaba ko urukiko rwazasuzuma rugashingira ku ngingo n'ibyifuzo byasabwe uyu ni Metre Albertine aravuga ngo ntabwo yongwa kwire kuregwa na buri muntu wese wamuhaye amafaranga ahubwo buri muntu wese azitangira ikirego ku giti cye ashingiye no kubimenyetso yagaragarije urukiko hanyuma umushinjacyaha avuze ko ingingo y'ijana 74 isobanura igikorwa kigize ibyaha arabisobanuye ruburanyica hanyuma rusasa ubwo ibintu byacu Bibiliya rero operasiyo kandi bishira ku business icyo nabonyemo tugire mu baheburayo no muri Matayo Bibiliya ikivuga Apostle Yongwe yara ni byiza ko yarafite abavoka babiri kandi turanabashimira pe uburyo bahagaze iyo baza kuba barahagaze n'ubwa mbere mwifunga n'ifungurwa ibintu byarafashe uburongo hanyuma ikindi rero habuze mu munyamategeko ufite notion y'ubukristo bwa Bibiliya gusobanura Bibiliya bigafasha iki se buriya baza wumve icyambere Yongwe araregwa amaturo Yongwe yimitswe izuba riva uburero ho rogengiye kuba Yongwe muri aka kanya naduvise aha twasomaga ibyavugiwe mu rukiko ariko noneho ngiye kuba Yongwe ahubwo mwunganire urumunya ariko baza wumve u Rwanda rwa Samuel mu gitabo cya Bibiliya havuga yuko umugabo witwa Kishi yatumye umwana we Sawuli kujya gushaka ingamiya zazimiye agenda n'umugaragu bageze mu mudugudu basanga umugabo aramubaza batese muri uyu mudugudu nta ngamiya mwatuboneyemo umugabo aravuga ati ntazo nabonye ariko muri uyu mudugudu harimo umuntu w'imana kandi ibyo avuze byose birasohora hanyuma Sawuli abwira umugaragu tese turajya ku muhanuzi w'imana turajya kwa bamenye ntacyo tumushyiriye umugaragu aramubwira ngo mu mufuka wanjye harimo twe cya kane cya shekeri tujyeyo ahari yatubwira iby'urugendo nta ujya kwa bamenye n'amagambo masa nta ujya kwa bamenye ajyanye amaboko masa ibyo abantu bakwiye kubimenya icyo turacyumvise rero umunyamategeko iyo aza kuba kubisitamo ingingo y'itegeko agahita arasaramo inyuguti ya Bibiliya akabihurizamo cyane wumvise ko Sadi yavuze ati nta nubwo ndi impuguke ku bya Bibiliya nabyumvise kandi iyo ngo araregwa Bibiliya hanyuma Pawulo baza wumve Pawulo aravuga ngo umuhanuzi witwa Eliya wihesheje ubugari bw'umupfaka agafuka hanyuma buriya ngo agomba kubabwira ati zana agafuka hanyuma ufite wari usigaranye wabyumvise rero wavene yaravuze ngo nari nsigaranye agafuka kanjye kanyuma nagombaga gusangira n'umwana tukagira ute tukipfira urabyumva tugendo kaza uretse gato none tugaruke ntabwo ukubitamo nka kugarura mu kibuga Yongwe Yongwe ko afite umugore kwa yari afite Yongwe TV afite Yongwe Kofi afite muka Kalisa Bibiyani afite abana biga mu mashuri meza yari ameze nka Eliya wari ushonje utagira epfo na ruguru uwo munsi tubwizanye ukuri ariko se ndakubaza ikindi kibazo nanjye ndi umuhanuzi mugenzi wawe Eliya yari atambiye ku mupfakazi yari atakarije Imana icyizere iyo ajya mu bakire bari muri uriya mujyi w'i Samariya ho yari kuhabura ibyo kurya Eliya umva iyi Sarefati baza umve iyo akageze ikicereti gakamye Imana itegura Sarefati bivuze iki rero yombo gusaba ituro si icyaha ahubwo icyaha nta nituro ngo usengere ntasenge bakamuhamagara bakamubura bamwandikira ntabasubize ibyo rero ni bimwe mu byakoreshwa muri screenshot z'uko hari ibyo basezeranye yakora atabakoreye ariko Yongwe yavuze ko urumva ntabwo ndi Imana n'ikimenyimenyi nari ni za kimironko ndasenga ni Imana mfashe sinjye mageragere birangira ngiyeyo bivuze ko yasengeraga umuntu umuntu Imana ikaba yamukiza cyane imukiza ariko rero ujya sine baza umve hari akantu batagarutseho nanjye nabonye ko kari gukora dore ahubwo buriya Yongwe baza umve Yongwe ni umuntu wajyaga akora igiterane cy'abantu benshi murumva Yongwe buriya ni umutumishi wakoraga igiterane cy'abantu benshi ubu rero Imana ishobora kuba yarabaye akaba yaramaze iminsi adakora ibiterane by'abantu benshi
ikaba yaramwohereje imageragere kujya gukoresha igiterane no kubatiza abantu benshi. Hanyuma ejo bundi baza bumvise, hanyuma ejo bundi Imana ikazakora igitangaza. Ejo bundi kuri 19 baza kubita baza bumve, ushobora gusanga baza bumve ahangaha. Aha tumeze gutya. Bafite code yakoze umunyamakuru. Birashoboka yuko yongwe. Imana yamubonaga abwiriza igiterane cy'abantu benshi imbere mu minsi yatambutse. Yabatizaga abantu benshi. Birashoboka yuko atarakibatiza abantu benshi. Atarakibwiriza abantu benshi. Imana ikaba yaramutumye ku muntu umwe cyangwa babiri batatu mageragere. Urumva? Imana ikaba yaramutumye ku bantu. Urebewe. Hanyuma resosa Imana ikaba yaramutumye imageragere kugira ngo ajye kubwiriza abantu mu gihe gito runaka ejo gishoboka. Ejo bundi Imana ntawamenya ibyo Imana ikora kuri 19 z'ukwa gatatu tukazumva nyakuba tukazumva Imana ikoze igitangaza. Ntabwo ari twe tubikora. Urukiko Ejo bundi turi mu mahugurwa y'abayobozi baratubwiye ngo tujye dutanga inkuru ifite ikimari y'abanyarwanda. Ibintu by'urwenya mu bikure muri iyi nkuru. Ariko rero Pastor Claude hari umugabo nabonye bakitari gukoresha ikiganiro arapfukama avuga ngo iki, aravuga ngo ndahanuye yego ngo azataha. Wa mugabo we niko yavuze, iyo yavuze uri seri bivugira imbere y'abambare banze nyumve neza ubuhanuzi bwawe uvuge koro agarureba hano reba uretse gato uretse kamera zanjye koro reka manze nkubwire ikintu kimwe. Imana yacu dusenga duhamagara amanywa n'ijoro ntabwo yigize dutengwa sibyo. Igihe kirageze banze nyumve banze wumve neza igihe kijya kigera uwababaraga cyangwa ababazwaga kubera inyungu Imana imufitemo ikamukura mu rwobo rw'inka sibyo, azavayo azavayo Imana izamukurayo azavayo. Ntabwo nzagaruka kuri cyano zacu, nawe ubwo yari isengeye biranga rimwe kabiri gatatu kandi si uko atavugaraga n'Imana. Umva mbabwire rero mu nyurabwenge dusa n'abasoza nararakaye mwe ubutabera bw'u Rwanda burengera buri muntu uwo ari we wese. Apotre Harerimana Joseph Yongwe amaze kwininira n'iminsi amaze imageragere atari kumwe n'umudamu we, atari kumwe n'abana be, atari mu bikorwa bye, yari isuzumye ubwe mu mutima we. Yasabye imbabazi nyakwa Perezida wa Repubulika, asaba imbabazi ubutabera bw'u Rwanda harimo n'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha, asaba imbabazi n'umushinjacyaha wamushinjaga, yanatumye umushinjacyaha wamushinjaga arabeta ahubwo untumikire nyakwa umushinjacyaha ko nsabye imbabazi kandi ko nimara gufungurwa mvuye muri ibi bihano ndimo ko nzafasha igihugu kucyubaka no kwigisha abantu bakareka inyigisho natangaga, ko nzabahugura nabo bagahuguka mu nyigisho bakayoboka inyigisho nziza. Kubwiye mpamvu rusasa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda wacu Paul Kagame ni umubyeyi. Simbabazi yazihaye ba Rusesa bagina zihanda abandi n'abandi Yongwe koko ni utabona imbabazi ninde wo kutaziha, ariko banza wumve se, banza wumve se, banza wumve se itari uze gukurikizwa nyine itamuvunya shaka ikibe muvuga wiki muvuga ino hano nze ngire ni hagara hano ndereko
ndashaka kubanza mbabaze ni kuvuga ngo nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda ni uzajya yirengera amakosa yose mwakoze ngo nukubera ko mwasabye imbabazi ariko nanone twibutse gato ndiye isaratonesha ku buryo n'abagore twibutse gato bamhora iki yasabye imbabazi nyakubahwa perezida wa Repubulika yamaze kwakira indonke arandika ngo nyakubahwa perezida wa Repubulika n'abanyarwanda bose nsabye imbabazi nakiriye indonke ako kadro ndakibutse ariko noneho iyo umuntu yagaritse inda hasi agasaba imbabazi akemera icyaha yagaritse inda iyo umuntu asabye imba iyo umuntu yemeye icyaha agasaba imbabazi itegeko nshinga rya Repubulika riteganya ko ashobora kugabanyirizwa ibihano umucamanza hari icyo azashingiraho urumva ikaze iri hano umucamanza yize amategeko amategeko yize nge nize teorisi nize amategeko yongera ari imbabazi yasabye umucamanza azazisuzuma arebe niba zikwiriye koko niba ari iz'uburyarya niba ari imbabazi z'ukuri niwe uzatanga igisubizo ahubwo se muvu zirambabaza mu nyari z'uburyarya cyane imbabazi zivuye ku mutima wabipima gute ibyo mwese ngiye mfite igipimo mu mutima w'umuntu ngiye mbabaza mu z'uburyarya ngiye mbona abantu wabipimisha yewe ubona mfite ntabwo mfite ububasha bwo gupima mu mutima w'umuntu ngo mbona niba imbabazi yasabye ari z'uburyarya cyangwa niba ari z'ukuri icyo mbona nabashije kubona cyo ni uko yabivuze ku munwa yazisabye yazisabye mureke menshi adusoreze hanyuma rusasa oya turimo gusoza reka dukosore kuri iriya ngingo gatoya ku rode yavuze habaho kwibeshya ntabwo ari ingingo ya 20 ingingo ya 29 agace ka karindwi 20 urakoze uremewe kuva nyine noneho tubonye ko yari murakoze cyane kuza tuzanye kumva urubanza ku itariki 19 ariko noneho dushimire n'ubutabera bw'u Rwanda urukiko rw'ibanze rwa Gasabo ruri Kibagabaga hano duhagaze batanga ubutabera kandi bubaha buri muntu wese mu by'ukuri rwose turabashimiye n'abapolisi baho bose banakora neza n'abapolisi turabashimiye murakoze cyane abari bakora murakoze cyane abari bakora murakoze cyane abari bakora murakoze cyane abari bakora